batakaje icyubahiro cyabo, barekura agakiza kabo, barekura ubuntu bw'Imana bwari bubariho, bava mu mbabazi Imana yari yabagiriye. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Bakumbura ubusinzi, bakumbura ubusambanyi, bakumbura uburiganya, bakumbura gusahura, bakumbura ibyangwa n'Uwiteka. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, barekura icyubahiro cyabo, batandukana n'Imana yabo, bava mu bwiza bw'Imana yabo, bava mu masezerano Imana yari yabasezeranyije. Uwiteka ni ubivuga ngo ngiye kubaburanya, hari urubanza n'Uwiteka ubivuga, n'Uwiteka Imana. Mwimuye Uwiteka Imana ngo ari we wari umurengezi wacu, niwe wari isoko y'amazi y'ubugingo. Yesu ahimbazwe cyane. Ngo mumaze kumwimura muragiye ngo mwikorogoshorera, ngo abantu banjye bikorogoshoreye ibitega mu rutare, mwikorogoshoreye ibitega, mwimutse mu bwato bwa Kristo, mwigira mu bwo ku ruhande, murangije musigara muririmba Imana. Niki kiguhagaritse umutima nshuti y'umusaraba? Mbese kugeza ubu ntabwo urizera Kristo? Kristo wizeye ntabwo urasobanukirwa ineza ye, ntabwo uramenya imbaraga ze, ntabwo uramenya gukora kwe. Haleluya, Yesu ahimbazwe cyane. Niki kiguhagaritse umutima nshuti y'umusaraba? Imana yacu ni Imana itamenyerwa. Haleluya, ntabwo imenyerwa. Haleluya, Imana yacu ihora ari nshya, ihora ikora ibishya, ihora ikora ibikomeye. Ngo babibonye baratangara, baravuga batari ku bundi uyu ni muntu. Imana yacu rero ni nziza, Imana yacu ni urukundo. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Muzirikane guhamagarwa kwanyu bene data, uzirikane icyo Imana yaguhamagariye kandi ugiha agaciro, utekereze yuko ari icy'ingenzi kandi ari icyo kurindwa, kuko ijambo ry'Imana ryaratubwiye ngo abanyabwenge bahamagawe si benshi, imfura zahamagawe si nyinshi, abantu abamaso ajya areba, abamaso yacu areba, n'abamahitamo y'imitima y'abantu agira ntabwo ari benshi. Yesu ashimwe cyane. Ahubwo hari abo Imana yahisemo. Niba rero uri umwe mu b'Imana yahisemo, zirikana guhamagarwa kwawe, bamaso kandi ubere maso ku nkike Imana yagushyiriyeho kuberaho umurinzi. Yesu ashimwe cyane. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana nshuti z'umusaraba mu gitabo cya Mariko ibice 4 n'umurongo wa 35. Reka dusome ijambo ry'Imana. Imana iduhana umugisha. Yesu ashimwe cyane. Amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana abadukurikiye muri Mariko ibice 4 umurongo wa 35. Umutwe w'amagambo aravuga ngo aturisha inkubi y'umuyaga wo mu nyanja. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Ngo Yesu aturisha inkubi y'umuyaga n'inyanja. Yesu ashimwe cyane. Iyo tugenda ubuzima tunyuramo ubwo ari bwo bwose, hari aho ugera ukabona imiyaga yazamutse, ukabona ibintu birazikutse, ntuzi n'uburyo wabyifatamo, ntuzi n'uburyo wabyitwaramo, ariko ijambo ry'Imana, umutwe w'ijambo uratubwiye ngo Yesu nicyo kimubeshejeho, nicyo cyamuzanye. Haleluya. Wewe wamwakiriye, wowe umufite, wowe umwizeye, ndashaka kukubwira ngo nta yindi mpamvu. Haleluya. Yazanye Kristo, nta yindi mpamvu twamwizeye, nta yindi mpamvu tumwihambiraho, nuko igihe cy'ihubi y'umuyaga iyo uzamutse ukazikura byinshi, ukabona imiraba yakuzamukanye, Yesu ahabereye kugira ngo ayiturishe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ntugire ubwoba, ntuhangayike. Impamvu yazanye Yesu niyo ngiyo, nukugira ngo nihagira ibizikuka, nihagira ibizamuka, nawe abiturisha. Haleluya. Kugira ngo ushobore kubona amahoro, ushobore kubona umutekano, ushobore guhagarara udafite ubwoba, ahubwo ushikamye mu kuri kuhagararanye nawe. Haleluya. Yesu Kristo yazanywe no guturisha ibiduhagurukanye, ibyo bikuzamukanye, ibyo ubona bizikutse ukabona birasa naho bigiye kukurangiza, birasa naho bigiye kuguhitana. Yesu nta kindi cyamuzanye, yaje kubiturisha. Haleluya. Niba wiringira yuko umufite cyangwa wamwizeye, menya neza yuko ibyazamuka byose Kristo abereyeho kubitwa. Kuri uwo munsi bugorobye, Yesu ngo arababwira ati twambuke tujye hakurya. Haleluya. Reka mbabwire nshuti z'umusaraba, abantu bashatse kubona ihubi ry'umuyaga rituza, inyanja kuzikuka kw'inyanja gutuza, ariko batari bambuka.
Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Ngo ariko bugorobye, Yesu abonye bugorobye, ngo arababwira ati nimureke twambuke, nimureke tujye hakurya. Haleluya. Amen. Vaho waruri, vaho ngava ku nkombe. Yesu ashimwe cyane. Amen. Vaho ku nkombe wambuke. Numara kwambuka hakurya aho ngaho niho uri busange kugira neza kw'Imana. Haleluya. Amen. Numara kugira ibyo urenga, numara kugira ibyo usohorokamo, numara kugira ibyo uvamo, aho niho kugira neza kw'Imana kuri, aho niho gutabarwa kwawe kuri, aho niho intsinzi yawe isanga. Haleluya. Amen. Ngo abonye bugorobye arababwira ati nimureke twambuke, reka twambuke, reka hatuhave. Yesu ashimwe cyane. Amen. Hari ahantu ukeneye kuva mwene data. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Ngo arababwira ngo bambuke, ngo amaze kubabwira ngo bambuke, ngo basiga abantu. Haleluya. Amen. Mwene data reka nkubwire ngo utari wagira busiga. Haleluya. Amen. Nta kugira neza kw'Imana wahura nako. Ngo Yesu amaze kubabwira ati twambuke dufate hakurya. Haleluya. Amen. Ngo barahaguruka basohoroka mu bantu habamwo byinshi. Yesu ashimwe cyane. Amen. Mu bantu habamwo ubwibone, mu bantu habamwo amagambo, mu bantu habamwo kunegurana, mu bantu badafite Kristo, mu bantu badafite agakiza, mu bantu badafite imbaraga z'Imana, habamo byinshi byatuma udashobora gufata hakurya. Ngo ariko arababwira ati twambuke. Ngo amaze kubabwira ngo bambuke, ngo bava mu bantu. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ngo bamaze kuva mu bantu, ngo bahagurukana nawe, ngo binjirana na Kristo mu bwato yahozemo. Haleluya. Amen. Ngo kandi uruhande rw'ubwo bwato ngo hari ayandi mato. Reka mbabwire yemwe abadukurikiranye, ngo uruhande rw'ubwato bwa Kristo hari ayandi mato, ariko ntabwo ari aya Yesu. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Ushobora kuba ushaka kwambukira muri ubwo bwato, ariko ndakubwira ngo ubwo bwato si ubwa Kristo. Ushobora kuba ubona bikoroheye kuba aribwo bukuri hafi, ariko ntabwo ubwo bwato ari ubwa Yesu. Haleluya. Amen. Ngo ahagurukana nabo bamaze kuva mu bantu, ngo binjira mu bwato yahozemo. Ubwo yararimo ntabwo yahinduye. Reka nkubwire ngo guma mu bwato batangiranye nabwo, guma mu bwato bwa Yesu. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Niba uzi yuko witandukanyije n'abantu, ukitandukanya na kamere z'abantu, ukitandukanya n'amarangamutima y'abantu, ukitandukanya n'ibyifuzwa n'abantu bitandukanye, n'ibyo bararikira bitandukanye, injira mu bwato bwa Kristo. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Kuko ijambo ry'Imana ritweretse yuko ngo hari n'andi mato. Reka nkubwire ngo aho hashobora kuba hari ubundi bwato. Haleluya. Amen. Ariko reba neza, ngo uruhande rw'ubwato bwa Kristo hari n'ubundi bwato. Uruhande rwaho hashobora kuba hari andi mato. Haleluya. Amen. Muba mugendana hashobora kuba hari andi mato. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Hashobora kuba hari andi mato muba muvugana, ashobora kukwereka ubundi bwato. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Amen. Ngo ariko bo bahagurutse, ngo basubira mu bwato yahozemo. Nuhaguruka nushaka kuva hasi, niwumva aho wicaye hakurambiye uhahararutse, garuka mu bwato wahozemwo bwa Kristo. Bagarutse mu bwato bwa Kristo, reka mbabwire inshuti z'umusaraba, bajya bakunda nyahunda kumva kizwa, kumva yuko nukizwa uhunza ibibazo, nukizwa rwose ni mu mahoro masani mu mudendezo. Ngo ariko bamaze kwinjira muri bwa bwato bwa Kristo, haleluya, ngo hazi hubi y'umuyaga. Yesu ashimwe cyane. Amen. Nuko ishuheri y'umuyaga iraza, umuraba wisuka mu bwato, bigezaho bwenda kurengerwa. Haleluya. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Amen. Ngo bamaze kwinjiramo hazi ishuheri y'umuyaga nyinshi. Haleluya. Amen. Ngo ndetse yisuka muri ubwo bwato. Haleluya. Amen. Icyubahiro ni cy'Imana yacu. Hallelujah. Ariko ngo nubwo yisutsemo, ubwo bwato bwari burimo Kristo. Icyubahiro ni cy'Imana isumba ijuru n'isi. Amen. Amen. Ngo yisukamo, ngo ndetse bisa naho ubwato bugiye kurengerwa. Ibintu birakomera, ibintu birasharira. Yesu ahimbazwe cyane. Amen.
haleluya. Amen. ariko ubwo bwato bwarimo umwana w'intama w'Imana. Haleluya. Nubwo byari bikomeye, ariko ubwato bwarimo Kristo. Nubwo ishuheri yisutsemo ari nyinshi, ariko bwarimo umugabo w'imbaraga. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ngo umuyaga umaze kwisukamo, ubwato bubaye nk'ubugiye kurengerwa, bahagarika umutima, barahangayika nk'uko natwe tujya duhangayika. Hari ubwo ibintu bijya bikomera ukabona ibintu birakurenze. Haleluya. Amen. Ariko iyo uri mu bwato burimo Kristo, uko byasukwa ariko kose. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Ngo barahangayika, bariheba, bahagarika umutima, ariko Kristo yari ari kumwe nabo. Ngo yari yiryamiye ibwerekezo, yari mu cyerekezo cyiza cyane. Haleluya. Nubwo hari mu muyaga, nubwo hari ishuheri, nubwo hari mu bigeragezo, ariko yari mu cyerekezo kizima. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. Ngo yari yiseguye, we yisinziriye atuje. Yesu ashimwe cyane. Amen. Niyo hari ibibazo ariko ufite Kristo, wumva bisanzwe, wumva ufite umurengezi, wumva hari ugutabara, wumva hari ukwitaho, wumva hari uwakurengera, wumva ufite umutabazi. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Haleluya. Amen. Niyo mpamvu niyo bikomeye utananirwa gusinzira, ngo bakangura Yesu. Icyubahiro ni cy'Imana yacu. Amen. Ese iyo wagiye muri bwa bwato butarimo Kristo, ukangura nde nshuti yanjye? Uhamagara nde? Haleluya. Amen. Ku ijambo ry'Imana ritubwiye ngo uruhande rw'ubwato bwe, ngo aho ubwato bwa Kristo bwari buri, ngo hari n'andi mato. Ni ukuvuga ngo ayo mato nayo yari afite abandi bayinjiramo, yari afite abandi bayurira, hari abandi bashaka kuyambukiramo. Haleluya. Amen. Mwene data, niwinjira mu bwato butarimo Kristo, umuyaga nuza, ishuheri niza, haleluya, Amen. uzatabaza nde? Uzahamagara nde? Ngo baramukangura, ngo baramubaza bati urisinziriye, ibitubayeho ntubireba? Mbese ntureba uko ikibazo kimeze? Ntureba uko ibintu bikomeye? Haleluya. Amen. Yesu ahimbazwe Amen, cyane. amen. Yesu iyo uvuganye nawe, iyo umukanguye, hari ijambo akubwira. Icyubahiro ni cy'Imana yacu. Amen, amen. Upfa kuba uzi yuko ubwato urimo uri kumwe na Kristo. Haleluya. Amen. Ngo baramubwira bati kusinziriye, ibintu byakomeye, ariko ngo yari aryamye areba ibwerekezo, ari mu cyerekezo kizima. Haleluya. Amen. Akangutse acyaha umuyaga, abwira inyanja ati ceceka utuze. Haleluya. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Ngo bamaze kumuhamagara, haleluya, ngo bamaze kumubyutsa, ngo arabyuka acyaha umuyaga, arawubwira ati ceceka, abwira inyanja ati tuza. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Haleluya. Amen. Reka nkukomeze, niba uri mu bwato bwa Kristo, ntugire ubwoba, ntutinye, ntuhagarike umutima. Niba uzi uko uri mu bwato burimo Kristo, haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Uwo muyaga naza arawucecekesha, hari ijambo ari buvuge, kandi nta kintu na kimwe kitajya cyumvira ijwi rya Kristo, nta gihari. Yesu ashimwe cyane. Amen. Uko cyasa kose, n'imbaraga cyakoresha izo arizo zose, nta na kimwe kitumva ijwi rya Kristo, kandi nta na kimwe kitamwumvira. Ngo abyutse abwira umuyaga ati ceceka tuza. Haleluya. Abwira inyanja ati rekeraho. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Ngo abayirimwo bayiboneramo amahoro, abari kumwe na Kristo mu bwato bararuhuka. Yesu ashimwe cyane. Imitima yabo yongera gutuza, ariko barongera baratekereza, barongera babona kugira neza, babona ibitangaza, babona Imana. Haleluya. Reka nkubwire ngo ibigeragezo bikuzaho nibyo kugira ngo ubone ukuboko kw'Imana. Hagarara. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ntabwo aba bantu bamaze kubona ibibaye basigaye bameze nk'uko bari bameze. Icyubahiro ni cy'Imana yacu. Amen. Ntabwo basigaye batekereza Yesu nk'uko ubundi bamutekerezaga. Haleluya. Amen. Kuko hepfo imirongo tugiye gusomera bitwereka yuko hari ikindi bize, hari icyo biyunguye. Ibigeragezo ufite uyu munsi nibyo kugira ngo ugire icyo wiyungura. Haleluya. Amen. Reka gucika intege, reka kunamuka, reka kugamburura mu mutima, ahubwo hagarara urebe icyo Imana ishaka kukwigisha. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. Umuyaga uratuza, inyanja iratungana rwose. Haleluya. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Mu bwato burimo Kristo, umuyaga uratuza, inyanja igatungana rwose. Haleluya. Amen. Iraceceka.
Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Ijya ku murongo yumvira ijwi rya Kristo. Haleluya. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Kuko ni umugabo wo kubahwa, ni umugabo wumvirwa n'icyo abwiye icyo ari cyo cyose. Ni iki kiguhagaritse umutima nshuti y'umusaraba? Mbese kugeza ubu ntabwo urizera Kristo? Kristo wizeye ntabwo urasobanukirwa ineza ye, ntabwo uramenya imbaraga ze, ntabwo uramenya gukora kwe. Haleluya. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Ni iki kiguhagaritse umutima nshuti y'umusaraba? Ni iki gitumye wiheba ugahangayika cyane? Ntabwo uramenya yuko uwo wizeye ari ufite imbaraga zimira izindi mbaraga. Ntabwo uri wamenya yuko ari unesha Satani n'abadayimoni be bose. Ntabwo wari wamenya ko ari ushyira inzira aho zitari. Ntabwo ubizi yuko iyo yakinguye ntawe ukinga. Haleluya. Amen. Ntabwo ubizi neza yuko iyo yavuze biba, yategeka bigakomera. Ni iki kiguhagaritse umutima niba uri mu bwato bwa Kristo? Haleluya. Amen, amen. Yesu ashimwe cyane. Ngo arababaza ati mbese ni iki kibahagaritse umutima? Ntabwo mwari mwizera, ntabwo wari wizera Imana, ntabwo wari wizera imbaraga z'Imana, ntabwo wari wizera gukora kw'Imana. Haleluya. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Uracyatekerereza Kristo mu nyuguti z'usoma, uramurebera ku bipapuro ukagarukira aho ngaho. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Ngo abonye bugorobye. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Hari igihe kigera ukabona burakugorobeye, ukabona bicuza umwijima, ukabona ntacyo ureba, ntacyo wumva, ibintu byarenze byakomeye. Ngo Yesu arababwira ati reka twambuke. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. Reka dufate hakurya tugera aho tubona kugira neza kw'Imana. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Niki kiguteye ubwoba? Ntabwo wari wizera, ntabwo wizeye ko Imana wizeye ariyo kwizerwa, ntabwo wizeye ko Imana wizeye ishobora ibidashoboka. Haleluya. Amen. Mbese ibyo usoma ugarukira mu nyuguti aho ngaho gusa. Yesu ashimwe cyane. Amen. Abo Kristo atabarana babigize ibyabo, byumve nk'ibyawe. Yo ni Imana yawe. Haleluya. Amen. Ntabwo Imana yacu ari Imana y'amagambo. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. Ni Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Haleluya. 41 baratinya cyane, baravuga bati mbega uyu ni muntu ki utuma. Ngo babibonye baratinya cyane, ngo baravuga batari ku bundi uyu turi kumwe ni muntu ki? Uyu turi kumwe noneho ibi ni biki ko bindenze? Ibi ko bishobe natwe iteka biraturengerega bene data. Yesu ashimwe cyane. Amen. Uyu munsi agukorera ikintu, Yesu we ukumva birakurenza ukavuga utari ko Mana uratangaje. Ejo yakongera yakora ikindi, Yesu we ukavuga utari ko sibi noneho. Haleluya. Imana yacu ni Imana itamenyerwa. Haleluya. Ntabwo imenyerwa. Haleluya. Imana yacu ihora ari nshya, ihora ikora ibishya, ihora ikora ibikomeye. Ngo babibonye baratangara, baravuga batari ku bundi uyu ni muntu ki? Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Amen. Yesu ni umuntu utandukanye. Yesu ahimbazwe cyane. Ntumubarane n'ibyo ubara. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ubushize twize ijambo babwiye ko hagati yo kwizera Imana cyangwa yo kumenya Imana, Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Hakwiye kuba itandukano ryo gufata abanyabwenge, abahanga, abize, abamafaranga b'ibiki, ngo ushake ibyo kubifata ngo ubigereranye na Kristo. Kristo urashaka umugereranya n'amafaranga yawe, urashaka umugereranya n'amashuri yawe, urashaka umugereranya n'ubwenge bwawe, urashaka umugereranya n'ubutunzi n'ubwiza n'umuryango ukomokamo n'iyo wakomotse. Oya, ntaho bihuriye. Yesu ashimwe cyane. Urashaka umugereranya n'udushya twahanzwe. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Wavuga rimwe bikaba, yategeka bigakomera. Ntabwo ari ibintu abaza gutindaho ngo ajye mu mashini ashakure ashakashake umutwe ushyuhe. Oya, aravuga bikaba, agashya ari bugukorere akarangiza ako kanya. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo ari bitwara imyaka ngo azashakishe ngo akore ubushakashatsi bwawe bukore nibyo, ni igihe cyawe.
ubwenge bwawe bugire ni byiza, Imana ihabwe icyubahiro, amashuri yawe uyige nk'uko Imana izayagushoboza. Haleluya. Amafaranga yawe nuba uyatunze, niba wubatse amazu, niba uguze amamodoka, oya, ibyo bigire ni byiza, nta n'utabikenera. Ariko hari ako kantu kamwe nshaka kukubwira, reka kubishyira mu kigero kimwe na Kristo. Ibyo bifata ubishyire ku ruhande, Kristo arihariye. Amen. Yesu ashimwe cyane. Kristo arihagije. Haleluya. Amen, amen. Yesu ahimbazwe cyane. Hagati ye n'ibyo bindi hari itandukaniro rikomeye. Haleluya. Yesu aratandukanye. Yesu ashimwe cyane. Kuko nawe ufite ibyo uramukeneye. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Uyu ni umugabo utagereranywa, ntabwo yitiranywa n'ikintu icyo ari cyo cyose. Haleluya. Ngo birabatangaza, baravuga bati uyu ni muntu ki turi kumwe nawe? Ibi ni ibiki? N'inyanja ziramwumva, n'imiyaga iramwumva, n'ibintu byose arabitegeka, arabicecekesheje. Ubwato bwari bwuzuye, bwari bubirindutse, twari dushize, aregutse avuze rimwe, ntiyikanashuye, ntavuganye igikabwe, nta kintu, oya, aravuze gusa, arabibwiye, birumvise. Yesu ashimwe cyane. Ngo baravuga batangira kubata uyu ni muntu ki? Haleluya. Ariko Kristo muri kumwe utekereza ko ari muntu ki? Imana yacu ihimbazwe cyane. Fata Kristo umushyire muri ibyo byawe wumva bihambaye. Shyiramo Kristo urebe ko harabaho akarusho gakomeye. Yesu ahimbazwe cyane. Numara kwinjizamo Kristo urabona itandukaniro rirenze n'ibyo watekerezaga. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Kuko n'umugabo ugera hageza hariho hose ibintu bigahinduka. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro cyose. Yesu ni umuntu wihariye, ni umuntu utangaje, ni umuntu utandukanye, ni umuntu ushyira mu byawe akabitunganya, akabikemura neza. Haleluya. Akagushyira mu murongo mwiza. Icyubahiro ni cy'Imana yacu. Yesu ashimwe cyane. Bikagushobera akabisobanura, bikakunanira akabitunganya, ugashyiramo ayawe wikoreye bikanga, Kristo yaza akabihindura ubufindo. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Reka tujye mu gitabo cya Yeremiya ibice 2, kaduhere ku murongo wa 11, twumve icyo hatubwira. Yesu aduhana umugisha. Reka duhere ku murongo w'9. Zashimwe cyane. Tugiye muri Yeremiya igice cya 2 guhera ku murongo wa 9. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nicyo gituma ngiye kongera kubaburanya. Nicyo gituma ngiye kongera kubaburanya. Yesu ashimwe cyane. Reka nkubwire mwene data, wamenye ukuri kw'ijambo ry'Imana, umenya kugira neza kw'Imana, ubona ukuboko kw'Imana, ubona gutabara kw'Imana, hanyuma uragenda uvuye utya mu bwato, ubona ubundi buri kuri ruhande. Yesu ahimbazwe cyane. Ubona ubundi buri ku ruhande, uravuga uti rwose reka nkwepe nyura ahangaha muri ubu bwato bwo ku ruhande. Niyo umuntu abeshye yibonera inyungu, kandi nabwo agakomeza avuga ngo ndakijijwe, nabwo yabwiriza bikemera. Yakwicara yafata mikoro yavuga kumva ijwi riragenda. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Reka niyicarire muri ubu bundi bwato, kuko iyo mbeshye ntawunkurikirana, niyo ngiye nkiyibiraho buhoro ndatwara nkabona nikemura ibibazo byanjye, aha ntawumpangayikisha, ntawumpagarika umutima. Haleluya. Ariko ijambo ry'Imana yatubwiye ngo ngiye kongera kubaburanya. Reka nkubwire ngo nubwo ubona wicaye mu bundi bwato, ariko imbere hari urubanza, kuko uzabazwa impamvu yagukuye mu bwa mbere. Ntabwo ishuhari y'umuyaga yigeze iceceka. Yesu ashimwe cyane. Uri mu bwato bwa Kristo, ntabwo umuyaga wacecetse. Uri mu bwato bwa Kristo, ntabwo indwara yawe yakize. Uri mu bwato bwa Kristo, ko turi no mu gihe cy'abanyeshuri, kamvuga uko ntabwo utakambiye Imana abana bawe basigaye mu rugo abandi bagiye kwiga, igihe wari uri mu bwato bwa Kristo. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Mu bwato bwa Kristo nta gutabarwa wigeze ubonamo. Niki cyabugukuyemo? Niki cyatumye uva mu bwato bwa Yesu wari urimo?
Yesu ashimwe cyane. Hanyuma warangiza ukavuga uti reka nigire muri ubu bwo ku ruhande. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Hari urubanza, imbere hari urubanza. Uzagaragaza impamvu yagukuye mu bwato wahozemo, hanyuma ukajya mu bwo ku ruhande. niko Uwiteka avuga. Niko Uwiteka niwe ubivuga. Ngo ngiye kubaburanya, hari urubanza n'Uwiteka ubivuga, n'Uwiteka Imana. Nzaburanya abuzukuru banyu. Nimwambukiye mufate ku birwa by'Ikitimu, mwirebere mutume i Kedari kandi mwitegereze cyane, murebe ko hariho igisa gityo kigeze kubaho. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Reka mbabwire bene data, hari urubanza kuko ntacyo wigeze uburira mu bwato bwa Kristo. Hari urubanza ntabwo uzabura kuruburana kuko ntacyo wigeze ubura, wabuvuyemo ntacyo wabuze. Yesu ashimwe cyane. Niyo mpamvu hari urubanza. Nimwambuke, nimufate imisozi, nimuzamuke murebe yuko hari igisa gityo kigeze kibaho n'ikindi gihe. Yesu ashimwe cyane. Amen.